Muraho nshuti z'u Rwanda, Banyarwanda, Banyarwandakazi, bavandimwe, inshuti zacu. Uyu munsi tukaba tugarutse mu kiganiro cyacu tuvuga ku ndwara y'intongi, indwara ifata munsi y'ikirenge, cyane cyane munsi y'igitsi. Aha hantu akaba ariho hantu abarwaye intongi bakunda kugaragaza ibimenyetso, rimwe na rimwe hakaba haryana, hagaragara nk'ahantu hafite champignon, cyangwa se ushobora gukoza urwembe cyangwa se igikwasi cyangwa se urushinge, ukabona havuvuka, hasa nk'ahavamo ibintu by'umweru. Rero intongi akaba ari indwara tuvura mu buryo bworoshye, akaba ari imwe mu ndwara zivurwa mu buryo bworoshye. Tukaba dukoresha imiti gakondo tutavugiye hano, ariko ibivura neza. Umuti dukoresha ukaba utanyobwa, akaba ari umuti nta nubwo unasigwa yewe, ariko tukubwira ugiye kuwukoresha, akaba ari umuti uvura mu gihe gito cyane, ukuvura intongi ntuzongere kuyumva, igakira burundu, ikagenda ikava mu mubiri kandi utavunitse. Rero abantu benshi bakunda kurwara intongi, abantu benshi babura uko bivuza cyangwa se bakivuza bakaba babeshya, cyangwa se niyo hataba babeshye, umuhaye umuti ntaba umuti ntugere ku ntego zawo. Ariko njyewe uburyo ki mvura intongi ni uburyo bwiza cyane kandi bworoheje, budateza ikibazo. Tukaba twifuzaga ko rero abantu mwamenyesha abantu, mugahana iyi message, mugahana aya makuru, uburyo ki tuvura intongi kandi ko tuyivura neza, kandi ko ari ni ibintu byoroshye cyane. Uburyo ki mvura intongi ni uburyo bworoshye cyane, ni uburyo butatuma uwo ari we wese uyivuza adahangayika, atumva ko, cyane ko abantu bamwe na bamwe mu buvuzi gakondo batinya imiti yo kunywa. Ariko intongi nta muti wo kunywa ntanga, yewe nta n'uwo gusigaho ntanga, ni umuti gusa nkubwira uburyo ki uwukoresha intongi igakira. Rero ni karibu kuri Ndemu Polyclinic, ivuriro ryanyu. Umuntu wese urwaye intongi mumuhe iyi message, mumuhe aya makuru, ntagire ikibazo, aze tumuvure uburwayi bukire kandi agende neza. Murabizi ko intongi itinze, iyo bayivuye nabi, iyo bayishyizemo icyuma cyangwa se bayikase, rimwe na rimwe itera kanseri. Mugomba rero kwirinda ibintu byose byatuma babanza bagukora zamwe icyuma, mu gihe bishobora gukira nta cyuma gikoreshejwe, nta n'umuti yewe runaka ugoye ukoreshejwe. Mugire amahoro n'ibihe byiza. Ni karibu kuri Ndemu Polyclinic. Mukore like, share na comment ku biganiro byacu, kugira ngo mugende, niba mudufashije bikagera ku bantu bivuza kandi bafite icyo kibazo, baze bivuze, tubavure kandi bakire. Mugire amahoro. Iri ni ivuriro ryanyu, Banyarwanda, Banyarwandakazi, inshuti z'u Rwanda, abavandimwe bacu. Ntimukagire impungenge zo kwivuriza kuri Ndemu Polyclinic, turabakira neza kandi tukabavura neza mu buryo.